Igihe cyose byazira nje mba ndi tayari kuri presenting igihugu cyanje ni igihugu cyanje cyambyaye so umwanya rwo wose yaba ku munota wa nyuma cyangwa banahamagara ku bwambere cyangwa bwa nyuma nibyishimo gusa kuza hano so ni ugushaka imbaraga zanje twitege iki kuri Mitima wavuze uti ndahamagara mu bwambere ko sinshaka kwavangwa kwahoze nitegeye kwitanga kwanje nuko bisanzwe ngomba kwitanga igihe cyose nzabwa amahirwe yo kujya mu kibuga nabanzamo support yanjye ari kuri yaba njewe cyangwa kuri bagenzi banje nzitanga uko bishoboye kugira ngo tubone amanota. Murakoze cyane.